Radio umwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya kabiri ukwakira kwezi kwa cumi mwaka ni 2022. Tukaba twinjiye mu studio za radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Jack Barack. Jack Barack mwamwe twumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe, musuhuze n'abanyarwanda ndetse n'abandi bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda mu karere. Murakoze Bwana François Tuyemungu, ndabashimira cyane kuba mwongeye kuntumira muri studio yanyu, kandi ndasuhuza n'abari buze kutwumva muri ikiganiro, kandi ndizera yuko turi buze kugira ikiganiro cyiza. Murakoze Bwana François, mbasubije ijambo. Murakoze cyane, nkuko bisanzwe rwose muri kumwe na François Mutuyemungu muri studio za radio umwe kuri uyu mugoroba. Twongeye dushimire Jack Barack, buriya nibyo gaciro kuba tuba tugufite, kubona nk'umuntu iyo tuvuze nk'umukinwa, ni ukuvuga abantu babaye Kinshasa, no kuba yarashoboye rwose kugumana ikinyarwanda. Iki ni ikintu gikomeye cyane, buriya tuba tuvuga ngo nk'abanyarwanda, nubwo twaba turi mu isi zitandukanye, ni ukuvuga mu bihugu bitandukanye, imigabane itandukanye, twarakuriye ahantu hatandukanye, ariko icyo tuzi cyo nuko gakondo yacu ni ururimi rw'ikinyarwanda ruduhuza. Mba namushimira cyane kubona nk'umuntu wavukiye iyo kure cyane, aho rwose bivugiraga Iringara n'igisukore kitagirayo rimwe na rimwe, ariko akaba ubwo rurimi rw'ikinyarwanda ruhaye agaciro, akaba ari rwo tuba tuganiramo. Banyarwandakazi, mujye mumfasha kuba tumushimira cyane kubw'ubwitange, ndetse ubwo n'ababyeyi baba baramureze. Ibyo dushimira ababyeyi bose b'abanyarwanda aho baba bari mu isi yose, ushobora kuba muri Zambia bavuga ikizambia ariko umwana ukamurera mu kinyarwanda, ushobora kuba muri Mozambique umwana avuga ikiportugais ariko yagira mu bavuga ikinyarwanda, ushobora kuba uri mu Bushinwa ukavuga icyo gishinwa ariko bagira mu rugo umwana avuga ikinyarwanda, ushobora kuba uri muri Canada umwana akavuga icyongereza ariko yagira mu rugo ukamwigisha icyo kinyarwanda. Kuba tuba tushobora gukora ibiganiro mu rurimi rw'ikinyarwanda ni uko hari ababyeyi bagiye babigiramo ingufu n'ubushake. Jack Barack, twongeye tugushimire cyane kuba tugufite mu studio za radio umwe, aba ari ibyo gaciro cyane. Tudatsinze ngira ngo tumanuke tureba mu bijyanye n'umutekano mu karere. Nkuko bisanzwe tubizi, ni intambara ya Congo aho RDF yigize M23 nk'uko Abanyamerika babivuga, ntabwo ari radio umwe, ntabwo ari Faransa kuri radio umwe ivuga, nk'uko State Department ya Amerika ibivuga, iravuga iti RDF yigize M23 kugira ngo ijye guteza umutekano muke muri Congo. Iyo ntambara nayo kuba tuma twibona ko irimo kugenda ifata izindi ntera nyuma y'ijambo rya Felix Tshisekedi Tshilombo yavugiye muri mu nama ya UN i New York. Twakomeje kugenda dukurikira ibintu bigenda bigaruka, kugira ngo twabonye aho wahoze ari perezida w'Ubufaransa uwo bita François Hollande muri iki cyumweru yari ari muri Sud ya Kivu, aho tuzi aho yaragiye gutaha ibitaro, byumvikana ko ari muri ya teritwari ya Dr. Mukwege, ariko ntabwo ari ku busa kuba twabona
umuntu bita Macron yohereza wahoze ari perezida François Hollande ngo ajye gutaha ibitaro muri bya bice tuzi ko za ntambara za RDF za Kagame na ADF zateje ibibazo bikomeye cyane, aho Dr. Mukwege azwi yaje no guhabwa igikombe Prix Nobel nk'umuntu washoboye gukora ubuvuzi bw'ibanze kwa badamu bose babaga baragezweho ingaruka na ziriya ntambara tuzi ko zatezwaga na RDF ya Kagame. Mu by'ukuri ntabwo byari bikwiye, ariko nk'uko byabaye turabizi kuko byabaye byakozwe n'abantu bikwirirwa abantu, niyo mpamvu tubizi kuko hari abatangabuhamya wo kubihamya, kandi mu by'ukuri bitarabarebaga kuko nk'uko tubibona intambara zo muri Congo, kuko Felix yabisubiyemo yaravuze ati Kagame ntazongeye kwitwaza FDLR. FDLR ntabwo ari ikibazo ku Rwanda, ahubwo ikibazo ku Rwanda ni ubukene bifitiye, bakeneye amabuye n'ubutunzi bwa Congo. Felix yabivugiye mu nama ya UN i New York. Ibi ntabwo ari France kuri radio umwe urimo kubivuga, wenda ngo bizitwe impuha nibigera i Kigali batangiye kubitwitinga cyangwa kubitwistinga uko babishaka, kuko ibi byose ni amateka kandi yandikwa azagira abazayavuga n'abazayumva, kubera ko izi ntambara zo mu karere tubona akenshi na kenshi zishingiye ku kuri ba mpatsi ibihugu n'abasponsoro ba Kagame na DF yiwe bashaka kujya gukoza intoki cyangwa ibiganza ku mutungo wa Congo kamere. Twakagombye kuba tubyaza umusaruro nk'abaturanyi beza babanye, kuko buryo ufite umuturanyi afite amaronji menshi wowe ushinga uruganda akakugemuraho amaronji, iyo ufite umuturanyi afite inka nyinshi ushinga amakaragiro menshi akakugemuraho amata, iyo ufite amabuye menshi mu butaka bwawe umuturanyi ashinga icyo twita uruganda rutunganya ayo mabuye. Ariko twebwe twahisemo kujya kuyiba tuyibira abandi, kuko tuzi ko mu by'ukuri nta nyungu abanyarwanda babigiramo, twese usanga tubiziho, akaba ari byo tubuze kuba tuganira n'umutumirwa. None Jack Baraka, nagira ngo rwose mubaze rwose tudatinze, hari icyo turimo kubona cya Congo aho ari Amerika yashinje Kagame na RDF yiwe, ari ibihugu by'i Burayi byashinje Kagame na RDF yiwe, natwe twese kandi tukaba dusanzwe twavuze inshuro nyinshi cyane, ariko ukabona ko Kagame we asa n'umuntu ushaka kwinjiza akarere mu ntambara nziti y'amaraso, kubera ko azinjiza Abanyarwanda mu ntambara bazaba barwana urebye n'akarere. Twakwibaza se izi ntambara azazitsinda, tujya tuvuga ngo uko bigenda kose burya buri mujenerali wese agwa intambara nyinshi cyane akagira imwe izamurangiza cyangwa zikamugira marshal. Hari igihe twa tu ntibyo mvuga ngo izi nta iyi ntambara Kagame arimo gutera ni generali, ariko nayitsinda za marisha, ariko nayitsinda ubwo sinzi uko bizagenda, bivuze kudusobanurira. Nagira ngo wongere uduhe mu ncamake uko situasiyo imeze, duhereye ku mipaka mu nkiko z'u Rwanda na Congo, kuko niyo intambara irimo kwerekeza mu karere k'uburasirazuba bw'Afurika. Turimo kubona abyo tuba tuvuga ngo uburasirazuba bwa Congo, tugira ngo rwose uduhe uduce ku mayange cyangwa utubwire situasiyo bimeze gute, amakuru cyangwa impumeko mu karere turimo twibazaho, ariho tubona RDF irimo irwanira gushaka gufata Goma, ariko bikaba byaranze kubera ko n'uwo bari bagambanye nawe ari buriya jenerali Yves Firmin yafatiwe mu cyuho, ariko afatwa umugambi utaragerwaho. Ubwo i Kigali batangiye kubyina intsinzi ya Goma, ariko mu by'ukuri nkubwira ngo iyo ushaka kugira ngo umenye ugiye gutambuka wiyumvira za rushyashya ukumva za igihe don't com za bwiza ziriya cyangwa ukwezi uhita umenya mu gatsiko ibyo batekereza n'ibyo barangije gukora. Ntabwo byatinze kandi kuko byarigaragaje duhereye kuri generali wigeze kwivugira ati Mubarak, niwe wivugiye ati ubu Rwanda ya iratujyana i Kinshasa rwose tukabyina tukakurikira tukigarukira
twatangiye kubona ko barimo guhiga aba desinfiltre muri Kinshasa na wo zaranture ya Kinshasa biriya byose birava kuri rya jambo rya General Mubarak yavuze ati Rwanda ya bivuga ko aho yagwaga hose bagomba gutangira kureba aho yajyagizana n'aho bari destination finale zabo zari zihe none bwana Jack Barack nagira ngo uduhe situation aka kanya imeze gute biracecetse ariko ntago bivuga ko nta ntambara iriho ko tubizi ko FARDC muri hafi yazabonaga na hariya barimo bikusanya na za hariya ku kigo cya Rumangabo ariko no kuri kote ya M23 RDF iba yihise muri tikete ya M23 nayo iba yitegura kuko hari urujya n'uruza n'ibindi kurusho twabonye birimo byinjira ntituvuge inzira izo ari zo kubera ko wenda aho babinyujije bari baduhaye amakuru ni iki mu bitubwiraho bwana Jack Barack murakoze bwana François kumpa ijambo situation yo muri karakarere ntabwo ari nziza kubera yuko hari ibimenyetso byose byerekana yuko hari intambara nini cyane iri gutegurwa iyo ntambara akaba iri gutegurwa kubera yuko moyens zose afe izakoreshejwe kugeza ubu ngubu kugira ngo swat Félix Tshisekedi aveho cyangwa se bamwice cyangwa se habe indi force à l'intérieur ishobora kumuvanaho izo moyens zose zikaba zarananiranye rero hakaba hari ikibazo gikomeye rero ikibazo gikomeye ni ikihe nuko guteza intambara muri karakarere uyu munsi nkuko bwana François na bivuze mu bindi biganiro twagiranye Paul Kagame ari gukina ikarita ye ya nyuma haramutse habaye intambara surtout muri est ubu ngubu kera habaga intambara abaturage bicaye nta kintu bari gukora bari the victim ariko ubu ngubu uzateza intambara muri karakarere ongere mbigusubiremo bwana François byabaye mu Rwanda muri 94 ni bicya cyane ifu kumenya yuko ibyabaye mu Rwanda muri 94 nta implication ya abaturage bo muri karakarere ko muri est ya Congo bari bafite nta implication ya izindi za société civile cyangwa se izindi za force muri karakarere zari zifite ariko ubu ngubu tuvuge duti M23 irateye iri gushaka gufata igoma nkubwiye yuko iyo ntambara yonyine iza destabiliza u Rwanda ku buryo udashobora kwimagina Congo ubu ngubu nta kindi kindi itegereje indi ntambara ya M23 kugira ngo nayo noneho yimplique entièrement muri iyo conflit kandi ntabwo izaza yonyine izanye abasirikare urumva ko zaba harimo n'abaturage rero hari gukorwa ibintu bibiri hari gukorwa d'une manière interne kugira ngo destabilize Congo hakaba n'indi ntuza bari gufata yo kugira ngo destabilize Congo a partir de l'extérieur gustabiliza Congo a partir y'u Rwanda bwana France urabona ko bitangiye kunanirana urabona ko hari difficulté ikomeye cyane ubu rero ni ugushaka gudestabiliza Congo a partir ya Centrafrique na Congo Brazzaville ariko gustabiliza Kinshasa a partir ya Congo Brazzaville uzi neza yuko hari abanyarwanda bitwa abanyarwanda abarwandofone muri Congo bahatuye bahaba situ hariya muri West Kinshasa n'izindi za province donc urumva ko babashize a risque iki nanone fo kwibuka igihe cya Muzee Kabila ukuntu byagenze igihe u Rwanda
n'aba James Kabarebe bashatse nanone gusubirana ubutegetsi. Ariko bwana Jack Baraka ukiri aho hantu uti ushaka kudistabiliza Kinshasa, uzi n'abarwanda fone bahatuye, ushaka kubashyira muri risk. Nibyo Kigali ishaka, kubera ko ya narrative bari batangiye ngo abatutsi muri Congo cyangwa abarwanda fone muri Congo bafite ikibazo, bo nibyo bashaka gukreatinga, nk'uko i Burundi yashatse kubikora ariko bigafeyiringa, bakarangirira azanye abaturage hari za mpama mu mpunzi azi ababeshye ngo mezi tuzabasubijeyo, ariko Nkurunziza akamubwira ati barakubeshye ubundi turya dukarabye. Ushatse kuvuga ko aka kanya uvuze uti ashaka gushyira muri danger abarwanda fone cyangwa abatutsi muri makeya Ikinshasa, Kagame nibyo ashaka kugira ngo akine yakarita yiwe yuko aje gusova abarimo kwicwa kandi ari mu byukuri bubicishije. Bwana France uko yabishaka kose ntabwo bizongera gukunda kwa gukoresha iyo karita yo kuvuga ngo bari kwica abarandofone muri Congo, ngo bari kwica ifa kureba par exemple ibiri kubera muri Ukraine. Putine ari guproteja, nibyo ari kuvuga Putine ari guproteja abavuga ikirusi muri Ukraine community yabo, ariko Oksida ikavuga ati ngo no, iyo ntago ari pretexte ushobora gukoresha kugira ngo uteze intambara muri Ukraine. Do urumva yuko ubu ngubu hariya muri Congo nabyo bibaye ntago byakunda, kubera ko vuke l'Occident ariyo iri très impliqué muri biriya bibazo byihariya iwacu muri kara karere, kugira ngo Kagame nanone azane iyo discours nk'iyo Putin ari kuzana ntago byakunda, kubera ko l'Occident ntabwo ikemera nanone discours nk'izo ngizo nk'uko itayemereye Putin. No kuyemerera Kagame nk'uko wayemereye Putin, donc haba harimo contradiction. Donc le danger ku barondofone yo irahari kandi iri hai, ariko ntago Kagame azongera gukoresha ubwoko bw'abanyarwanda ngo muri Congo nibwo agiye gusova, kubera ko iyo ntuza iyo karita yo barayitwitse byaragaragaye ko ukira aho ngaho bwana Jack Baraka ko muri Congo nzi ko hari amoko arenga 240 na kuko nzi ko hari indimi zirenga 40 na cyangwa dialect zimwe ziba zijya gusa zigize gute ko hari amoko arenga 200 na kubera icyo ushobora kumbwira ko ab'ururimi rw'ikinyarwanda bafite ikibazo badafite na impulsa ku operasiyo ya Congo. Icyo deja ni ikibazo, ariko ikibazo deja uri kukibona. Impamvu bafite icyo kibazo ni ukubera ko wavuze nk'aba Mubaraka babivuga par rapport ya Congo, urumva ko Congo ntabwo yakwishima. Donc abantu hanyuma ugasubira iwanyu mu gihugu cyanyu, kandi ukavuga uti ngo ufite ubushobozi bwose bushoboka kugera mujyeyo, na perezida nawe akaza akarushyaho akavuga ati ngo ngiye nakwinjira, ntago mfite ntuza ntawe nkeneye autorisation yo kwinjira hariya ngo ngiye gukora ibyo nshaka. Ariko Jack Baraka tukiri aho ngaho ntago twaba dufite umuperezida ubyina insinzi atarayigeraho akabyina umuziki turaza. Kagame yabyinnye ko yavuze ko azinjira muri Congo atasabye uburenganzira ubwo aribwo bwose, kuko yari azi yuko arangije kunegosiya amwe mu basirikare ba Congo ari abanyine ba yave bande bose bari bose anegosiya, akaba arangije kubagiraho arabahaye amaruswa n'iki byose, azi ko azajya akarasa mu kirere gusa general uyoboye divizio runaka agahita komandinga withdraw, ubundi agafata yiruka. Aka kanya ntabwo ubona ko abantu ba Kigali babyinye insinzi nk'imwe babyinnye muri 2015 2015 ubwo Kagame yavugaga ko arimo kuribwa aribwa agiye kwambuka Burundi agahindura ibintu, ubundi agasubiza ubutegetsi ashaka kugira ngo neko abukoneza n'icyo, ariko bikaba byarangiye abaturage Barundi bari bifitiye amahoro,
babaye impunzi muri mahama hariya mu by'ukuri bitari ngombwa, ariko kubera ko Kagame yavuze ati ndaribwa ribwa, abaturage b'Abarundi bakagira ubwoba bati buri bwo Kagame avuze ko yarimo kuribwa ribwa buriya sefi ni kuko yari mu Burundi, avuga ati ntabwo nzarebera nzabikora, arimo abeshya ngo ari jenoside i Burundi. Ibyo ntibyafashe, ejo bundi yaraje ngo jenoside y'i Kinshasa ntibyafashe, kuko nawe abakongomani muri kaca yabo cyangwa muri kitire yabo ntabwo nzi kubwo bwicanyi burimo no kureba amoko, kuko mufite amoko arenga magana angahe Jack Baraka? Nibyo justement nari ndimo gusobanura, ni uko ureba nk'igihugu cy'u Burundi uko ni kingana, ariko byaramunaniye kandi impamvu muri Congo byakundaga byabaga ari byoroshye kuri we, ni uko deja muri sisitemu yo muri Congo hari harimo abantu be deja bakoreraga sisitemu y'u Rwanda, donc bikaba bikamubera facilement. Niho rero hari ikibazo, kubera ko abenshi bamukoreraga muri Congo, ubu benshi iyo rezo yose ibaje imaze kuba demantele, donc yose bamaze kuyishyira hasi presque, niyo difficulty ari kugira. Kandi ikindi cya kabiri nanone ni uko abaturage bari pre, ntabwo nta muturage nanone uzemera nanone kugira ngo u Rwanda rwatake Congo, nabo ntibiyemplike. Kera wabonaga ari abasirikare corrompu bagakina imikino, bagakina ba Joseph Kabila, bagakina iyo mikino yose kugira ngo ntibashobore kurwana. Ariko urabona ko ubungubu iyo umusirikare agize contact n'u Rwanda gatoya abavuyeho bariya bose ba François Béya ukabona arasuta, uriya Nuza Yav aragiye, n'abandi bose hari n'abandi benshi bari neutralize hariya muri Congo, benshi benshi cyane. Erega iyo ubonye batangiye kuzana abaprezida b'abanyamahanga baje kureba, deja ntabwo aba ari si nziza, abantu bakeka yuko bari muri za no ntabwo aba ari sinyi nziza. Wabonye yuko na uriya Ntuza chef wa département d'état wacu hano muri Amerika, Ntuza oui Ntuza yaje, ariko ntabwo yaraje justement ngo aje gusura inshuti. Après urabona solution, après aho kugira ngo ubone situation ibaye nziza iri kugenda irushaho iba mbi cyane, kandi ubona ko hari tension ziri kuva mu bindi bihugu, n'amakuru atugeraho ko ibindi bihugu hariho bashaka kunyura, kubona ko Angola yo iri kugeza n'ubungu iri resistant, Congo Brazzaville nayo iri kuba un tout peu resistant, RCA niho nawo wenda bari kuvuga ngo bashobora guturika kugira ngo batere parti yo muri RCA, ariko le but ni ukugira ngo Congo yexplose. Ariko Kongo ni exploser, ntabwo Kagame azashobora gusigara ku butegetsi. Ibyo ariko Bwana Jack Barack, Kagame mu mubare afite we arashaka Congo explose, abe busy muri Congo kuba yabaye sponsor biwe, tuje kwenda yagize ibyago kuri Access Seed, abo tuba tuvuga ngo umugambi wiwe ukanyuramo bo baba muri Sud, wenda muri Angola batwumvishe twabahaye amakuru bakora iperereza baza kubona ko bayingana bashingiye. Lorenzo amenya ko ishyamba atari ryeruwe ntiyaba nka Touadera. Touadera twamugejeho amakuru kuko na chef d'état major we twaravuganaga kandi yanakwitinza arigendera rwose anahunga amusigira abo banyarwanda n'iki byose. Ariko ikintu kiba kimbabaza nk'ibi byose bamugane Jack Barack bitwabivuzeho ubwo binjiraga Touadera, ni ibintu twavuzeho binjira uriya Sassou Nguesso twabivuzeho. Lorenzo wenda we yarumvishije mu makuru twamuhaye, yaje kwisobanura ko ministre wiwe w'ububanyi n'amahanga umuhungu we bamucumitse umwana wa generali Bayingana, tubimwereka na tendance y'impamvu y'icyo bashakaga, kuko nko mu mateka rwo turabizi ko burya abami bakunda kujya gushyingira abakobwa ahantu bashaka kuzatera ubwami bwabananiye cyangwa bashaka kumanipuletinga babushyingiragamo, ariyo mpamvu abonye Jenerali Bayingana ashyingiye umukobwa we muri Angola, usibye ko baje kubonera amakuru ku gihe iyo migambi bari bafite bakayinterruptinga cyangwa bakayihagarika. Ariko urabona ko kuri side ya Centrafrica harimo ikibazo gikomeye cyane, n'abakongomani bagomba gutangira gusobanukirwa. Cyokora dushimire Imana ko tugenda tubona ko bagenda batwumva iyo tuba tuvuga, nsigaye mbona amashusho menshi cyane y'Ikinshasa asubiramo bimwe mu biganiro tuba tuvuga bitabaje mu bavuga Ikinyarwanda cyangwa bavuga Ikinyabwishi babasobanurira, ntangiye kujya numva
mu macano y'Ikinshasa rwose batanga amakuru bati mwumve ibyavuzwe n'aba n'aba Banyarwanda n'aha n'iki bihugu. Hanyuma tunagushimira Jack Barack. Iki ni ikibazo gikomeye cyane, ubona ko Kagame yashatse gukoresha ya maturufu yakoresheje muri za 90 ayo ashaka kongera gukoresha kugira ngo ubwo muri East cyangwa muri Kivu bimunaniye noneho azaturikire hari Kinshasa. Noneho niba bizi Kinshasa bivuga ko no muri East bazahabandona noneho akayafata Fasiroma. Ntabwo urimo kwibona muri iyo sansi Bwana François, intambara iyo ari yose uko izaba imeze muri Congo ntabwo izaba yoroshye, kandi ntabwo izaba muri avantage y'u Rwanda na gato. Ntabwo izagira ibyo bintu ni ufu kubyibagirwa Bwana François. Muri iki ntabwo tukiri muri 2000, ntabwo tukiri muri 2015, ubu turi muri 2022. Ibyo bintu ifu kubyibagirwa ko Kagame azongera kugira iyo ntuza iyo manipulation yari afite kera yo kumanipula muri kara karere bizamubera difficile. Niyo mpamvu d'ailleurs abashaka kudestabiliza kiriya gihugu bari gushaka za astuces zose, bari gushaka kunyura mu mihanda yose ishoboka kugira ngo bashobore kudestabiliza Congo, kubera ko Congo iri gushaka kwiredresa, iri gushaka kugira ngo irebe ukuntu ishobora kwifata ame. Ariko hari abantu benshi bitabashimishije, hari abantu benshi bamwe, hari abantu bamwe na bamwe bitashimishije. Ukira aho ngaho uti Congo imo yo irashaka kugira ngo yiredrese ifate ibintu mu ntoki, ariko hari abandi bantu barimo gukoreshwa kugira ngo ibyo bitagerwaho. Iki cyumweru twabonye kuri aeroporo y'injiri aho bafashe abanorvegie batatu bafatanwa imbunda za special force, harimo arme daso, amapistolet yandi ari sophistique, bigaragara ko hari umugambi wo kwerimina Felix. Ntabwo nabitindaho, nukibaza kubera iki noneho abanorvegie nibo bafatiriwe hari na arme daso rwose zigaragara na munitio zigaragara n'abantu bari muri gahunda. Kandi ibi byose turabizi ko Macron abirimo, akaba France ntabwo bashobora kumanuka directement, bashatse gukoresha igihugu cyo muri Scandinave. Iki cyuraho kivugaho iki nkora urimo bimanuka uti manipulation zirimo gukorwa, ako bigaragara ko n'abakongomani biteguye kuba barashoboye kuintercepta bariya ba Norvegia batatu. N'intwaro bari bitwaje zikunze gukoreshwa muri ba bazungu muri cya gihe cya Bob Dinari, izo ntwaro bakoreshaga mu gukora amakudeta. Bigaragara ko na Perezida Felix ashobora kuba abangamiwe n'urupfu ashobora kuba urimo, nawe yavuze ati ndabizi ko ibyo nemera kandi nizera nzabitangamo n'ubuzima. Ari yavuze ati je veux donner icyo yise sacrifice supreme. Iyo wabitubwiraho iki Bwana François? Tous les moyens bazazishyiramo kugira ngo Congo ibe destabilize mu buryo bwose. Abashaka yuko Congo iba destabilize bazakoresha tous les moyens, bazakoresha ubwoko bwose bashaka, bazakoresha les moyens zose zishoboka. Ikibazo hano Bwana François nuko abantu bari bibagirwa ibyabaye mu Rwanda muri 94, barashe indege bakeka yuko bashobora kuzameritiza situation ira debora. Ubu bari gukeka yuko nibavanaho Felix bazashobora kumetereza. Nge nkubwiye yuko ibigiye kuba muri Congo biramutse bibaye uko babyifuza bizaruta ibyabaye mu Rwanda. Kandi abakeka yuko kuzana intambara muri Congo bizatuma ngo bashobora gukontrola ubukungu bwa Congo ntago bizashoboka, cyangwa se bizafata igihe nanone kugira ngo situation ibe stable. N'ikindi nanone nuko conflict yose izatuma intambara igaruka muri est ntago izatuma Kagame aguma ku butegetsi, ntago iza permeta yuko u Rwanda rongera kugira amahoro. U Rwanda rugira amafaranga rwayo, ruvana amafaranga menshi muri Congo. U Rwanda rwagombye kumvikana na Congo bagakora in cooperation
économique yatuma bombi babaganya surtout u Rwanda ariko abantu bari kubashuka kugira ngo bajye mu ntambara kugira ngo bateze intambara muri Congo njye nkubwiye bwana François yuko u Rwanda le Rwanda joue avec le feu ubu ngubu u Rwanda rukujwa avec le feu kera ikibazo cyari kiri interne igihe byabaye muri 94 ariko ubu ngubu hazaba harimo Burundi hazaba harimo Kivu yose hazaba harimo West yose yanuza ya Congo ntabwo nzi ukuntu nuza iriya conflict bazashobora kuyihagarika kandi izatwara amafaranga menshi kandi hazapfa abantu benshi cyane do gukora ibintu byose bashaka kubikora mu ntambara batarebye ukuntu bashobora kwicara kugira ngo bumvikane barebe ukuntu bashobora kugarura ekonomi muri kara karere kandi bakaganira n'umutekano buri muntu agashobora gukora ibye selon ubushobozi afite bagashyiraho amategeko ya commerce muri kara karere nkuko byari byaratangiye avec nous CPG abantu bakicara bakaganira ariko hari abandi bantu nanone bagiye kuroha Kagame bagiye kumushyira mu bibazo bikomeye kurusha ibyo bibihari deja kandi ntabwo agifite po niyo yari afite kera kandi ntabwo agifite abantu nkabo yari afite kera u Kagame afite abanzi kurusha igihe yageze ku butegetsi ntabwo ushobora kureshyusa operation nk'iyo ngiyo iri très lourde isaba beaucoup de logistique nawe ubwawe tututuru wawe deja ufite nuza beaucoup d'ennemis non seulement ufite beaucoup d'ennemis muri au sein ya parti yawe abo mwakoranye ukaba ufite n'abandi nabo batakubwira ko batakunda ugafite no ukaba ufite n'abandi rero bari i Burundi bari muri Congo na bari muri Tanzania do ibyo bintu byose ntabwo kera yarabifite ibi bintu byose ariko ubu ngubu hariyo element iri gupeza muri yo conflit ku buryo chaque faiblesse ya Kagame sera exploité kugira ngo nawe agire ibibazo donc niyo mpamvu uri kubona izo za forces zose ziri kuva à l'extérieur kugira ngo zize ziremplace ntuza capacité yarafite kera yo kudestabiliza kuko ntagagifite la force et la capacité yo kudestabiliza nkiyo yarafite mbere bwana François narabikubwiye twarabiganiyeho nakubwiye ko Kagame ntabwo agifite iyo force donc ils vont impliquer beaucoup de gens kandi nibigeraho ngaho urabizi ukuntu abazungu bakora nibigeraho ngaho bakabona ko biri gupeza cyane biri gutwara amafaranga menshi bidagishobotse do urumva ko Kagame azahita ajya hanze donc niyo mpamvu nkubwira bwana François ko ari karita ya nyuma bari gukina ariko kugira ngo bazagere kuri Felix niyo bamugeraho physiquement population ya Congo ntago ari population uko yari imeze yo muri 2000 cyangwa yo muri 2020 ubu turi muri 2022 donc il faut faire attention surtout abari gushaka kuzana izo ntambara you doit faire attention you doit bien analyser igihugu rero kibizi kandi kizi kuyanaliza kuko cyabaye mu ntambara igihe kirekire kandi intambara ikomeye cyane ni Angola ni mpamvu uri kubona Angola rero ifite iriya position ivuga iti ngo nongo iby'intambara turabizi kandi bibaye reba le conséquences byagira bo Angola ntabwo ishaka nanone kuzana impunzi z'abakongomani iwabo hari impunzi nyinshi zavaga muri Congo zijya iwabo hari abangole benshi cyane bunarabonaga kubera ko hari igihe nanyuraga ahunga bavaga muri Angola baza muri Congo do iyo situation Angola ira evalua ikabona ko harimo high risk yuko le Congo destabilize mu buryo babishaka bizatera ibibazo muri region hose nkuko kandi nabivuze ntabwo u Rwanda ruzaba epargne u Rwanda ruzaba ari le premier pays ruzaba impact surtout nibatera bateye a partir ya RCA do urumva population yose iri muri kara karere izongera nanone imanuka do hazaba phénomène inverse
Donc, niba atari Goma bagaterana hariya hejuru muri za RCA zira population zose zamanuka rero zize kwirunda hariya muri kara karere urumva u Rwanda nirwongera kujya rugize nano n'impunzi zigeze kuri 2 miliyoni none binjiye mu Rwanda urumva ko ntaje donc impunzi zijya ahantu bumva bari safe or u Rwanda ruzaba ariho hazaba hari safe kandi mu kuzana abo 2 miliyoni 5 miliyoni z'impunzi mu Rwanda u Rwanda ntago ruzaba rukibaye safe donc kandi ça sera sûr c'est sûr et certain ko bizaba ari chute ya Kagame donc nta muntu ukeneye intambara ubu ngubu muri kara karere parce que bizaba ari catastrophique et bizaba ari ingérable kandi bizatuma bidestabiliza ira région yose nanone no kurushaho nkuko imeze nuko nkuko nabisobanura aho ngaho kuri icyo kibazo cya Bwana François urakoze cyane nuko twamaze gukurikira ibibazo tumaze iminsi twibaza ninde muntu mu promoting abasirikare bahato nato twabonye ubwo boheza abasirikare muri Cabo Delgado yohereje uriya muhizi Pascal ariko twaje gutangazwa no kubona ko yagiye akora ibyo akora ariko uwamusimbuye akaba aha kandi kazubita lietuna wazamuye ku lietuna generali ariwe Inosa Kabandana ubona ko buri byumweru bibiri turimo tubona umusirikare uzamurwa kandi turabibona ko ni ya fonksiyo cyangwa turimo tubona ko ari adjustment par rapport y'intambara yo muri Congo urimo kugenda ibananira barimo bashaka kugenda basa n'abazamu bamwe muri bamwe hari ntumwa kubona mu bijyanye n'amapeti Kagame cyangwa se agatsiko sinzi niba nawe bifiteho uburenganzira kuko turiyo bazamurwa n'abantu bari kuri side y'umugore gusa turimo turibaza niba atari umugore we noneho wafashe Rolev cyangwa wafashe inkoni y'ubuyobozi kubera ko ugiye kureba abantu barimo bazamurwa mu ntera n'abantu bafitanye akaboko cyangwa bari ku ishumi by'umugore wa Kagame ariwe Jeannette Kagame tukibara tuti ko mu ntambara iyo utangiye kuzamura abantu mu buryo bujagaraye ubundi tuzi ko promosiyo za gisirikare iyo bagiye kuzamuka iyo kigeze niba ari imyaka ingahe abagomba kuzamurwa barakoze neza badafite disipuline nziza barabazamura bakagira gute ariko buri byumwe bituma turabona buri muntu azamuka azamura umwe umwe kandi ubona ugasanga ni narrative y'abantu bafite bahuriye na Muka Kagame ubwo ni abantu bagaruka kuba bariya bakazura bari abantu bose babaye i Burundi nibo barimo gusa nawe mu kugenda azamura iki kibazo turakibona gute arimo aratinya intambara akarimo promotinga mu yitwa bizerwa kugira ngo bumve bishyiremo akanyabugabo bazahangane n'inkurikizi z'ibyo barimo gukora Bwana François nkuko bivuze Muka Kagame nawe afite une armée propre à elle ariko urebye kiriya kibazo cyo muri Mozambique abasirikare b'abanyarwanda bari muri Mozambique n'abazamu ifu kumenya contexte yabo iri different n'ibiriya bijye kubera muri Congo akumbwira ko se ari intersec yagiye kwinda imari za total y'abafaransa muri Cabo Delgado oui reka mwenge wenda nongere mbisubiremo gake ko hari igihe nize kubisobanura hari gaz naturel ubundi ni kompanyi y'abanyamerika yari ifite bahava kubera ko nta expertise ikomeye cyane yo muri gaz naturel bari bafite kandi bari batangiye kugirana ibibazo na guverinoma yo muri Mozambique kubera ko guverinoma muri Mozambique icyo gihe ndumva ari Guebuza ntabwo yavuga ko batabaha amafaranga ahagije yo kuri izo za gaz ko barimo kubiba gaz donc la quantité pompée et la quantité déclarée harimo nkuza gap nyinshi cyane hanyuma batangiye kugira ibibazo uziko kubiza abanyamerika ntabwo bakunda rwaserera baravuga ati n'ibi bintu biri kuduhenda cyane nta expertise tubifitemo kandi n'aba bantu batangiye kudutera rwaserera hari hatangiye kuzamo ka revolt hari hatangiye kuzamo ka revolt nuko total fina and total energy raza irabigura ariko kubigura hari harimo deja
iyo conflit rero kubera ko ari gouvernement y'icyo gihe n'abasirikare bamwe batabyemeraga kuko ubuzi ko ubutegetsi bwose hariya muri Afrika barimo de general n'abaki bose ntago babyemeraga basanga yuko Total Energy sanga yuko niba saba sécurité y'abasirikare ba Mozambique ntago bizakunda nuko ba France rero bakubise nuza rero bakubise calcule bakubise za cosinus na za sinus zose na za tangente zose na contangente zose baza gusangamo ko harimo ntuza element kifo eleve ari we uri ya mushiki wabo nuko bamushizemo kugira ngo bamaduwe ntuza kagame ari nzira bashaka kunyuramo yisantareze ya yisantareze bagire byose baraba pour yo avuga kugira ngo rebuilding nuza trust niwo mukino rero bakinye abafaransa barawukina neza kagame nawe ahugwamo ahugwamo kubera ko abanyamerika ntago bagishakana none kujya bahoreza buri gihe bamuha udufaranga burya nabumbo baravuga ati turakubona udufaranga dukeneye abantu bashobora kujya kurinda hariya nuko rero abategeka kagame baramubwira bati ngo nongo ushobora kubaha abasirikare bawe bagende bajye kurinda hariya hantu kubera ko abasirikare bo mu Mozambique ntabwo tubizeye donc niyo ntuza diri nyine yabaye ngo bazaza bakwishyura bariya abasirikare bari muri Mozambique n'abazamu kera hari za entreprise privée zabikoraga ariko uruzi ko neza ko u Rwanda rwabaye in entreprise privée ahubwo turuza même les mercenaires donc le président wabo ubwawo akaba ari nkuko mpora mbivuga ari mercenaires de tenue ntuza présidentielle abakaho nimba bafite structure ishobora kubigarda bati ngo ngo u Rwanda ruri hariya na créer le Rwanda comme il est kugira ngo igikorwa tuzi nka turi donc baguha pété ya général baguha pété ya maréchal bagutukoreje muri Mozambique ntacyo bivuze parce que uri umuzamukwa ujya bari kurinda zira za champ petroliere na za gaze ibiki byose niho bari kubona udufaranga tuza twinjira ariko Jean Baraka t'imagine kubona ukuntu bigishije abanyarwanda ko abafaransa bajenosideri imyaka 20 n'ingahe ariko bakora kuri dosiye y'indege gakeya mu gitondo kagame akaba ari urimo guproteja inyungu z'abafaransa bwana Francois cyane akubwira yaba ari njyewe yaba ari wowe nibo babizi nibo babikinamo ngiye demokote rwose abafaransa bakumvikana kagame batakumvikana nawe kagame yakumvikana nabo cyangwa tukumvikana nabo bose ni mikino yabo nibyo barimo selon les intérêts ahubwo ikinshimisha ubu ngo nuko abaturage bamaze batangiye nibindi kubya ko nko muri Kongo nta gushobora gukinisha Kongo nanone nkuko wayikinishaga mbere ifo gukurikira ntabwo ushobora gukinisha ko ntabwo ushobora kuza kubyira abantu nanone ibintu ngo warashe indege ninde ngo kanaka ngo jije brugere jije kanaka wandi abantu bazi ukuntu ibintu byagenze turi muri 2022 tuzi ibintu ukuntu byagenze turi muri 2022 niyo wabijyana kuri justice ukabigara reka nkubwire Putin amaze kwenexa biriya bikira gice cya Ukraine hari ngaho muzagende mu mukubite muzagende mu murege buri nuzo hari ibintu ngiye ntatawe igihe ugana François iyo ufite ingufu zifite iyo utazifite ntazo ubufite ariko na Kagame ntibyashatse kwanexa iriya kivu yarayishatse ubu nuko ndayishatse hamwe n'ubusuko bwinshi cyane byarashobokaga mu buryo bumwe cyangwa ubundi buriya kuntu ibintu byari byaje bakimara gufata Kinshasa yobaza kurekera Kabila ubutegetsi barabaka bari bakigarukira mu gucyabo akabaho ibyo twita amasezerano runaka niba nibyo bamuhaye wenda atera zijya ntamba ko turabizi ko byazoya mu izina ry'u Rwanda cyangwa Ubugande ntibabivuga izi ntambara zigarukamo akongo mana ntabwo ushobora kwishyura fagitire batari Kagame yagiye arya fagitire gufata Kongo muri za 1967 hariya hose ngwaza abi aba sponsor bemeza kuzayifata arya iyo fagitire ari amasezerano batatubwira ni imwe mu myenda
ya ziriya mbunda zo zakoreshejwe mu kubohoza Kongo ya mbere birukana mu Mobutu, Kongo ya kabiri bashaka kuvanaho Kabila, PL, biriya byose ni amafakture de milliers de millions, kuko tuzi imbunda n'amasasu icyo bigura. Ariko ukabona ko ntibabivuga, bakitwaza ngo Rwanda phone cyangwa what, ariko intambara Kagame mu gushura kuri Kongo turabizi kujyanye n'amadeni yafashe mu ntwaro yakoze. Ahangaha nagupresiza yuko ahabukiye Kagame nta deni yafashe. Umuntu wafashe deni ni Désiré Kabila. Kagame nta deni yafashe, ahubwo ba Kagame bishyuzaga Désiré Kabila amadeni yuko bamufashije kugira ngo agere ku butegetsi. Kagame ibiriya byose yakoze nawe bamubwiye nibyo yagomba gukora, ntabwo byari mu mutwe we, ni ibintu bamutegetse gukora. Amafaranga yose, amadege yose muze Kabila yagenderagamo, amafaranga bamuhaye, ibyo bintu byose nibyo bamwishyuzaga. Kandi Kigali yahoraga imwibutsa iti ngo nitutwagushyize ku butegetsi, nitutwakuzanye ibi. En fait Désiré Kabila yari afite ideni vis-à-vis y'u Rwanda, yari afite ideni y'abasponsor b'u Rwanda. Ce qui est différent. Kuko même intambara pendant la guerre mu ntambara hari amakontra yagendaga ari kubasinye igihugu kitari cyarwa s'il vous plaît. Bagera Kisangani speech Laurent Désiré Kabila akoreye hariya, abasponsor bari bahari nabonaga bari aba arya amakampani barya acuruza za diama, acuruza za zahabu n'iki byose, barya Bataliyani nabonaga, ntavuze amazina, barya Birigi nabonaga, bari muri stade hariya nabonaga. Ya icyo gihe byari mu ntambara, kandi uri kubona ko amakontra ari kugenda basinye igihugu kitari organize ntacyo. Donc ni yo context rero ubu ngo tukirimo, ariko ikaba ari context yabaye evolue, akaba ariho ako kantu nashaka kuzana yuko ntabwo Kagame ntabwo ari wari ufite inyungu izo ntuza. Kandi icyo nakubwira ni uko Kagame ntabwo yari afite ubushobozi bwo kurwanira ntambara, ariko bamuhaye tous les moyens kugira ngo afashe Désiré Kabila kugira ngo agere ku butegetsi. Et Désiré Kabila leur devait donc yagombaga yarabafitemo ideni. Ibyo rero by'amadeni n'amakontra rero byagiye nuko byagenze kugeza igihe agiye, undi nawe umuhungu araza arespekta iryo deni. Niyo mpamvu wabonye yuko avec lui et le Rwanda ntago bigeze bagera kuri iyi point tugezeho. Ariko abandi baje bari abacyacya na ba Felix, harimo abantu qui n'ont rien à foutre du Rwanda. Alors rien à foutre kuryo ntabwo waza kubabwira ngo nongo mudufite ideni, ntabwo waza kubabwira ngo nitwe twabashize ku butegetsi. Kuko nuza Felix yageze ku butegetsi anyuze mu nzira ze, do uribuka yuko sa même échappé ntuza Kagame igihe aba perezida. Kagame yarashatse kugira nko atamwemeye kuko ntago ya maîtrise circuit Félix Tshisekedi yabereyemo perezida. Donc yashakaga uriya Katumbi Moïse Katumbi, ntago nzi yashakaga peu importe, ariko icyo atamaîtrise nuko ntago icyo gihe cette fois-ci ntago yarafite un président ugiyeho aribo bamushizeho. Donc à partir de là byose il a commencé à perdre. Donc nicyo kikwereka yuko au fait tout système yanuza ya Kagame yabaye reposé sur les infiltrés. Donc les infiltrés muri système ya Congo ntabwo yigeze iba reposé sur l'intelligence stratégique muri région, ntabwo yigeze iba reposé sur ça, ntabwo yigeze agira avec expert bazi tellement bien Congo. Faut kumenya ko Kagame yakuriye mu Bugande, abari kumwe nabo benshi barabasikara bavuye mu Bugande, bo umugore we ni nubuza ni Burundi. Donc ntabwo ubukire buri muri Congo or assise abantu bose bakoze les affaires muri Congo abenshi urumva ko bagiye bamiko même nous na Rujigiro na yarafite des affaires muri nuza. Donc ntabwo ubumva ko ngamva ko super match yarafite muri yariye ari nibindi yarafite. Donc urumva ko hari byinshi Kagame na bari aba James Kabarebe batari bazi, bumva yuko James yumvaga yuko
yageze ikinci cyasari chef d'état major azahaguma uko abishaka ariko ntabwo yatinze bahita bamushira mu ndege bamusubiza mu Rwanda iyo angira ashaka kugaruka biramunanirana donc hari des réalités batazi kubera ko eux ils ont toujours battu leur système muri infiltration yo ko infiltrer le système zo muri Congo kugira ngo bumve nkaho ari bo bari gukontrola kandi Kagame ntabwo yabihishaga yaravuga ati no muri nuza yanyu mu butegetsi bwanyu dufitemo abantu kandi dukontrola ibiki byo ndibuka birukana bakabarebe indege bagijije hari Kanombe mubaje harimo major rwase no hari mu birere yabaye mu majoro kubwa mu mbutu ntabwo ari abantu baje mu nkotanyi nk'abari yabandi major rwase ndamwibuka yari majoro kwa mu mbutu abukora muri ministeri ya defense hari umuntu ukomeye cyane ushinzwe imishahara ndakeka niba nibuka neza y'abasirikare bose ba Congo yari umututsi w'umunyarwanda yari Kinshasa biriya bije nabizamo birukanye abanyarwanda bamwirukanamo ndiba ko indege yagejeje Kanombe tujya kumufata bahita ba order de mission ko bahita begera igisenyi nta minsi ibiri yashize bahita bambuka twumva guma bayifasha kuko barabirukanye barazi Kanombe batanze gakeya bahita bafata goma umajoro rwose ndabyibuka mu bagiye kumufata ku ya raporo aho twahuriraga umva ko mfite amakuru menshi n'ibintu nabayemo nanjye bwana Jacques Baraka wowe donc urumva ko iyo rero yari ikintu kisa isatandepa ko bazabirukana gutyo kandi bikabananirana none gusubira Kinshasa rero kubera deja ko hari iyo systeme infiltration kandi Joseph Kabila yarashodise ntuza ibyo nakwita mu gifaransa statico donc kudahindura iyo ntuza kugira ngo nihabe conflit ariko ubu byarahindutse kuko abariho ntabwo c'est pas la même chose ntabwo ari ba Joseph Kabila ntabwo ari ba Kabila pe kandi hari na benshi bibigiye cyamo butuje hari na ba general nzigishitema bari ntuza très proche na régime ya Kigali nabo bagiye baba neutraliser donc Congo ubu ngubu igiye kuba victime yuko iri gushaka kuba plus ou moins séparé ya ntuza ya dominance y'u Rwanda mu gihugu cyayo donc akaba ari cyo kibazo kandi niyo uri kubona aba sponsor bamwe na bamwe ukubona ko biri kubatera ibibazo niyo abakongomani bongewe harabaho mudafere benshi b'abakongomani ubwabo iyo mpuye nabo bakubwira difficulty bari kugira parce que u Rwanda rutari ushobora ku kontrola na none Congo donc turi muri iyo contexte rero ntabwo u Rwanda atuka muri intuza ukuntu ibintu bimeze ntabwo u Rwanda ruzongera gushobora kudomina Congo nk'uko rwaye dominye kuva ku gihe cya Désiré Kabila igihe cya Félix bizongera bikomere ariko sinzi nk'ubu ngubu Félix agiyeho akazaba Martin Fayulu sinzi ukuntu byagenda ariko nubwo Martin Fayulu yaza akadopta ntuza y'u Rwanda ntabwo yamara Jacques Baraka mu cyumweru Fayulu yari hano muri Canada yari Gatineau Ottawa yaje gutanga programme politique afite n'amatora agiye kuza ariko amaze kuvuga ibyo avuga abantu bari baje muri conference bose babajije ibibazo bamara ikibazo kimwe muri programme politique turimo kutubwira ikibazo cya occupation Rwanda ku butaka bwacu kwituramo kutubwira ikibazo cy'intambara irimo kubera muri East ukaza utubwira iby'amatora no gusimbura perezida uriho utatwereka icyo uzakora kugira ngo ugare umutekano narebye iyo conference nayo ikurikiranye ya Martin Fayulu politiki arafite ikibazo yabajwe ibibazo bikomeye cyane Ottawa Canada ntabwo yamubereye nziza rwose bamubaje ibibazo bikomeye cyane bati tubwire ko wavuze byose wivuze ukavuga amabi ya Felix ariko ntutubwire umuti w'ikibazo cy'abantu barimo kokipa bumwe mu buce bw'ubutaka bwa Congo nuko ikibazo kizakemuka kwishyiramo kutubwira ikibazo cy'u Rwanda na Congo
mu ntambara mu kuziteza n'abaturage bo muri East ya Congo bafite ikibazo. Mate Fayulu hano muri Canada yahuye n'ikibazo kitoroshye cyane, ibibazo bikomeye cyane, barimo bamubaza kandi atashoboye nko kuvuga uretse kuba yaraje wenda yerekana Fabrice za Felix, ariko bamunenze ikintu gikomeye ku buryo bagiye bambura abantu na za mikoro, ariko bakavuga bati no muduhe parole tubwire programme politique turimo turayumva, ariko tubwire na solution n'icyo uvuga kuri occupation y'u Rwanda ku bice by'ubutaka bwa Congo. Bwana François reka nkubwire direct, Martin Fayulu ntabwo azatsinda ari amatora, ntabwo azatsinda ari amatora kubera ko azagira difficulté yo gukora plan izatuma aba agira confiance y'abaturage, kubera ko ubungubu biri kugenda surtout la conférence yakoze ntabwo yamubereye neza iriya conférence. Yerekanye ko adashaka kuvuga kiriya kibazo cyo muri kara karere, kandi ntabwo ubungubu ushobora kugira amajwi y'abaturage muri Congo utabanje kubabwira ikibazo cyo muri kara karere, ukabasobanura n'ukuntu ushobora kugikemura. Akaba ariyo mpamvu ntuza Martin Fayulu azagira ikibazo kugira ngo yiyamamaze. Sinzi nabwo n'amatora haramutse habaye iyi ntambara turi kuvuga, sinzi niba n'amatora azaba igihe bashaka kuyakora. Donc situation yo muri Congo iri navuga explosive, kandi nonye mbisubiramo ntabwo izaranja u Rwanda na gato. Tugiye kujya muri phase surtout 2023, tugiye kujya muri phase imwe ahanga je parle au niveau planétaire. Uri kureba biriya biri kubera mu Burusi, ukabera muri bya biri kubera muri za Serbie, ukareba ibindi biri kubera muri Afrique centrale, urebe muri Burkina Faso habaye coup d'état. Muri Congo duhora twumva ngo bagiye gukora coup d'état Félix Tshisekedi, sindi mpamvu mu Rwanda ntabyo twumva, ntabwo twumva ngo bagiye gukora coup d'état Kagame. Ako mu Rwanda Kagame ubwo bari igabiro yatunze urutoki umuntu bita Nyamvumba, ubwo Nyamvumba yamubaje ati ahantu avuga ko bagiye gukorera coup d'état, Kagame yahise amusubiza ati wivuga winarangiza, ntabwo ubwo yatumye narangiza, yapfuye kuvuga ngo coup d'état ngo abantu biki, Kagame yahise amuvuza ngo ceceka ngo ceceka ngo hano ngo maybe ku gihe cya Habyarimana ngo hano ngo iwanjye ntibishoboka. Kagame ashobora kuba yizeye ko yarangije guformata abajenerali biwe, donc bari munsi y'inkweto ziyo bakandagira uko ashaka. Je pense que buri umuntu surtout bari abaperezida bacu bo muri Afurika, Kagame ofet hari ikintu namenye, nuko Imana yahaye Abanyarwanda igihe gihagije kugira ngo bazagire ntavuga gutya leson cyangwa se exemple y'umuperezida nka Kagame. Uzabaho igihe kirekire, uzaba waravuze ibintu byinshi cyane, ariko bakazabona malgré le temps yamaze ku butegetsi n'ukuntu azaburangiza, n'ukuntu n'ubwo butegetsi buzamurangiza we ubwe. Donc iki gihe cyose kiri kwereka u Rwanda ruzageraho ruvuga ruti ngo nta kintu umuperezida cyari cyo cyose yakora yaba ari cyo surtout yari umudikitateri dore uko arangira, baravuga ati ngo yabayeho iyo myaka 30 avuga tubwira ibi ngibi ngo ese ngo niyo nguyu Kagame niyo nguyu wavugaga gutya, yo nuko bizarangira ngo uyu nguyu Kagame nta valeur nimwe afite kurusha bari abaperezida bose vis-a-vis y'abari abasponsor bose afite, nicyo kintu yibagirwa, nicyo kintu yibeshya. Kagame ntabwo azagira sortie
tuvuge nka bariya baperezida bo muri Tanzania ntabwo azagira sorti yo ku butegetsi nka bariya baperezida bo muri Kenya ntabwo bizashoboka ese aba ifo kubyumva ibyo yari kuvuga ngo hano kudeta ntihataza aba kudeta hazaba ikindi kintu ariko sorti ye izaba iri meze nabi ako bwana Jack Barack gutunga urutoki chef d'état major ubundi yavuga ngo kikagame ntabwo murenganya ndenganya bariya bambaye ibirokoroko iyo niyo mpamvu ngo kubyitana ibyo muri texirwa kuko ntacyo bibamariye ahandi nko muri za Ghana hariya za Burkina Faso ntabwo perezida yabwira me mwe kapiteni ngo you are nothing ntabwo ushoboka kapiteni akora igikorwa François nakubye kuba ari n'abazamu n'abazamu bambaye teni z'abasirikare n'abazamu bongere bohereze babohereze nanone muri Congo ukuntu biyemeraga ese mu Baraka rihe bamushimira Rwanda here ngo ajye ngo azaterisa he yehe ne kureba division cyangwa brigade we na nge niyo nkeneye kubera ko yavuze ko adashaka kuba musezera ngakunda ibiraka muri Congo ye bamuhaye bamwikiraka ari he wo ugira nimero zabo wa telefone babwire ati ugire mu Baraka ati ngo Rwanda rire hari ntabwo ikigira ni Kinshasa bayibujije ahubwo nange inongera garuke abwire aba motari ngo ikiraka cyabonetse let's go yeah let's go ari he nge nige nkubwira hari ibintu abantu bavuga ariko bikazabereka ibindi nafatira none batayo kibashyire muri Rwanda Air ngo bajye kwaterisa wena na Bunia cyangwa se za Kisangani n'ahandi hose ubari gushaka za moyo zose bari kwandika babanuza erega bace muri kwa Sasungi su Congo Brazzaville hariya Congo Brazzaville hariya rero hazakubitwa abantu tune pepa imagine ni bagende babikora igihe cyararenze cyo gukora biriya bintu Bwana Francois Barack kubizi ko okay Central Africa ubwo tukwi Central Africa Central Africa twa turi kwa president byurabizi ko na infite axe kuri chef d'état major mbere kwa hunga na makuru yo kwa tubadya nayo ganyazi ndi mu bantu ba mbere bavuze ku kibazo cyuko bari bacometsemo abapolisi kazi bizwa ko bagiye kurinda umugore we ni mu bantu bavuze ko job yari abapolisi kwari kuzagusha umutego tubadera kuko bari babizi bamwohereje abakobwa b'imero mu isura ya polisi niyo bari abapolisi nta wundi abizi ariko objectif kwari ukuzatega umutego tubadera akabyana n'umwe muri bo ubundi bagatangira kumukwisha ibyo bashaka maze kubyana nawe uko yaje kamugura inzu Kacyiru agatanga na bimwe mu bice bimwe bahawe ibikingi hariya muri Central Africa wa mutego bashize kubishamo urya Lorenzo banyuriye muri ministri w'ubanyi n'amahanga ku muhungu we washyingiye umukobwa wa Ingana Emmanuel General washyingiye umukobwa mwaye manyanga wabakora ari nawe bakoze kwa tuwadera hariya bintu bibo byarakunze ko umukobwa we yaravanyemo n'inzu uwo babyaranye bamugura inzu Kacyiru hariya rwose tubadera bari i Kigali inshuro nyinshi turi mu ba mbere mu bayivuze kubera ko twaba turi mu nzu kwa tuwadera ariko ntabwo abantu bajya bumva na Kigali n'umusoro ntabwo bumva ese amakuru tuyavanaye Kagame ushyira mu Pegasus mu bandi ntabwo ahubwo twaba twiga dusigaye natwe twaraye mukizimo ku buryo atazi ibyo kwa Felix yapanze twabivuze mbere yuko binaba n'uyu munsi wa none na yave bari bizeye ngo agiye kubahesha goma twe twarabivuze niyo byazabyaza twarabivuze nako kwa tuwadira twarabivuze kandi biraba ibi bintu bibona gute ubona ko abantu ba Kigali byaterwa bajya bakora mu by'ukuri ni intelligence ntayo bagira uretse kwiga bakurikirana amaradiyo ngo bumve ibitambuka bwana François nkubwiye yuko niba ufite nimero ya telefone rwose mubabare niba ufite nimero ya telefone ya Mubarak mu telefone mubaze utse ngo bya biraka bigeze he ariko nawe urebe aho yabivugiye imbere y'abamotari ni ikihe gihugu wabonye jenerali ajya kuvuga ijambo nka ririya rireba sekirite umutekano w'igihugu that is national security ukajya kwivugira ku bamotari Perezida we baba mercenaire bose avuga iki ntabwo ushobora kugira umuperezida uvuga ibintu nka biriya ngo bari abazamu nabo ntibagire icyo bavuga c'est tout à fait normal njyewe rwose mbabare rwose mu telefone mubwire ati ngo
ikiraka ibiraka bigeze hehe ko ahubwo ubu ngubu arwo ibiraka bikenewe bigeze hehe erega hari ibintu bidashobora gukorwa na none muri iki gihe hari abantu bakeka yuko ubuzima buguma ari uko bumeze cyangwa se ukaguma mu bintu ukora la même chose no ntago bigishoboka ntago bigishoboka ntago bizashoboka la maintenant keretse hagize ikindi na none cyakongera kigahinduka ariko ntuza u Rwanda ruri muri position vraiment itoroshye par rapport ya Congo kandi ntago bizoroha niyo bavanaho Felix bakamwica ntago bizoroha ntago bizabara none facile erega même l'Angola njye nkubwira Angola kuko nicyo gihugu nabayeho très près yacyo ndi kubona n'intambara kwa presque ndi kubona ku biri kujya même l'Angola yageze aho abantu barumvikana baravuga ati ngo nungu giving des accords après nous a vu la chita mire à Berlin baravuga ati ngo intambara yatumye abantu bapfa France wageraga muri Angola zamine personnelle cha zamine do haranu twanyuze bakakubwira ati ngo nurenga gusa hano emetre irahita turika ukanyura muri za village abantu bacitse amaboko bacitse amaguru hari zamine sinzi ibyaratwaye imyaka ingahe kuva na muzamine urumva mu gihugu kimwe nawe ntabwo wari uhari nkatwe twari mu Rwanda muri ya ntambara Kagame yarimo arwana ya FPR haje kuzamo ibintu byo kujya batega za mine amagrenade mu tugenderano mu Kigali yari itaraba kwiadapta n'iki abantu bazinukaga mu gitondo hari utudodo bakoragaho amagrenade basimbukana za mine zibaturikana biriya bintu hazamo n'ibintu by'ubugome bwinshi cyane kugira ngo birangize bifata n'igihe buryo Bien sûr, habarimo ubugome, habarimo sadisme, habarimo ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu iyo nk'u Rwanda imyaka rumaze ruri mu ntambara kuva muri 90 kugeza ubu ngubu bagombye kamwe kuruhuka bakavuga ati ngo nta ntambara tugishatse dushaka amahoro none tugarama ariko ikwera uramu mercenaire bashyizeho igihe cyose muri langaji zose ni iby'intambara nzagukubita nzakwica nzagutera nzagerayo nzinjira iwawe niyo wabishaka utabishaka nzaza iwawe ubu se bimereye gute ntagabanye ari kumwe na Macron na Felix ukuntu yari afite isoni yari afite burya nkubwiye ko Felix yari yanze yuko babonana aho ikintu naje kubona mugani kubona Kagame agera New York ntitubone n'ifoto n'imwe na Biden nanze kumwakira byo turabizi ibyo nta banga ririmo ibanze no mu Bwongereza kandi twarabibonye nta foto mwabonye na Charles ntayo muzabona umugabo niyo ahubwo niyo niyo yafatana ifoto nande uwo ari we wese nta kintu byahinduraho aujourd'hui muri iki gihe nta yindi nkubye ko Kagame function afite niriya nta kindi kintu ashobora gukora yabaye umunyezamu arara ku marondo ararira ku ba Centre Africain ararira ku ba Mozambique wenda utabazongera bamuhamagare kunuza gukora irondo ntuza muri Brazzaville cyangwa se hehe ushobora kumbwira ko umugabo noneho ni superviseur wa intelisega wa sekirite ubundi akajya aprofita kuri komisiyo abazungu bakwiba amavuta cyangwa izo za gaz arimo kujya guproteja kandi ni wa munyafurika upretendinga ko ari panafricaniste ariko arimo arafasha abamatsi bihugu n'abasponsor Yawapi. bari aba multi corporation kwiba ubutunzi bwa Afurika. FPR ni société ya gardiennage. Ni société ya gardiennage nyine nkuko ubona za Brinks, ubona n'izindi za société. Ariko kubera ko kera nibo babyikoreraga, ubu ngubu c'est moins cher yo gukoresha Kagame. C'est moins cher. Donc kumuha 5 millions, 10 millions akagenda akakora izo opération. Oui. Nta kindi kinagikora ni société de gardiennage nous a FPR ntabwo kiri nous a ngo parti politique cyangwa iki non non we asiga akora gukora bikusobanuye bwana François asiga akora utuzi twa ba Bob Denard bariya bose bakoreraga ubu Faransa bakabohereza muri za Comore bakabohereza hehe urumva ko nawe niho basiga bamuhereza muri Centre Afrique muri Mozambique hari hose non donc nta kindi kintu il faut pas s'attendre à autre chose kuri Kagame atari biriya kandi ni kuri azarangira bizagenda bimbeze kuriya ni nako azagenda avaho nkubye ko hazaba umunsi turi kumwe nawe François hano
uzarebuti ngo oh nuriya Paul nuriya rwose eh ibaba we ndi kukubwira ko icyo gihe kizahagera kandi ntabwo kiri kure ntabwo kiri kure ibyo kuvuga ngo kabyiganuza nyavumba ngo kudeta hano ntabwo Kagame ntabwo ashobora kutazabana kudeta none se mushiki wabo ageze muri francophonie bigenze gute yarabizi ko azagerayo antuka mukinisha umuzungu azi gukina azagukinisha kandi akugeze naho utumva gushobora kuhagera mu butumwa warebye ntuzo uri ambasaderi arambwiye ati ngo no ah ngo muri kumwe ibi ngibi n'imyaka yose nabakoreye umuzungu aramusubiza ati ngo no ngo igihe cyawe cyageze faut partir urumva njyewe rero Kagame Ubundi Kagame bamubwiye ko igihe cyageze naho impamvu ko igihe cyageze ariko arimo ashaka kwerekana ko agishobora kudestabiliza Congo bakagumya kubona amabuye presque ku busa ariko birimo biranga Faci yamubwiye ati ngifite ubuzima njyebe ngihumeka ntabwo bizakunda kuri defense nzemera ntange sacrifice supreme Kagame nta kintu arusha mu buto ntacyo rwose kandi nimwe mubona ari igitangaza ari ikintu je ne sais pas quoi mais ntago bishoboka kwa nawe azagenda nk'uko abandi bagiye byanze bikunze niyo nzira kandi nkubwiye ko atazagira ibyubahiro nk'ibya by'abaperezida bo muri Kenya muri Tanzania meme ni Burundi regarde meme le Burundi urebe ni Burundi Burundi hari gihe habayemo abaperezida batatu kandi bakiriho bakiri vivant mu même pays ariko Jacques Baraka hari ikintu maze kubona nyakwigendera nkuru nziza abanyarwanda abarundi bari mu cya gihe cyo kwiyamamaza nubwo yari arwaye ariko yarabizi ko wenda bamuhaye twa tuzi twamunyuza byanze bikunze agomba gusiga umukandida agomba gusiga perezida elected kandi kuko yakoze ikintu cyiza so jya mumaje bati ku Rwanda rugumya rusumbuwa ukaba ufite ibimenyetso bihagije kuki mutajya kurega bitarimo gukunda birimo birapfira Nkuru nziza yabwiye ngo ibimenyetso ntabwo bijya bisaza ngo bishobora kuba bidakunda none ngo ariko ejo bizabikunda uri ko Kagame avuga ngo ngo i Burundi ngo seri mubara yifunze wari uzi ko mu bantu bagambana i Burundi kugira ngo ufatirwe mbarigo yari arimo babafatira mbarigo bagire ikibazo ekonomike nibajya kubatera batere bari wiki ariko nkuru nziza ati kuba bidakunda none ejo bizabikunda wari uzi ko uno mwaka World Bank na Abanyamerika bahaye u Burundi miliyoni 400 ngo za development u Rwanda bakaruha miliyoni 16 hari ikintu bivuze kuri ba bantu serumu bari barakubye miliyoni 400 bahaye u Burundi na 16 bahaye u Rwanda urumva harimo icyo gikomeye cyane byarashiftinze mwe nkunze avuga ati kuba bidakunda none ariko ejo bizabikunda ka cya kibazo cyari ku Burundi cyashiftinze ku Rwanda kandi wa mugabo wivugaga wari wanagambanye aracyari ibibazo babibona gute ko harimo avuga ngo Burundi se mu barayifunze none twa tubona Burundi batangiye kubanyanyagizaho za miliyari twebwe mu by'ukuri tuvuga ngo nta kundi biragenda turajya muri Congo mubyemera mutabyemera kukwinjira mu nzu y'umuntu barimo kurya udakomanze ukahita utangira kurya utanakarabye niko nabyita Oui. buri kintu kigira n'igihe cyacyo Kagame we nakomeza gukora ibyo ari gukora ari kubona difficulty ari kugira ubu ngubu par rapport ya kera peut-être ikintu atari kubona ni reality ariko kubera ko arimo deep menya hari ibintu adashobora kubona haramerere igiza yagiye akorwa urukona n'iyi nubwo Burundi n'ibindi bihugu no kwiyemera cyane no kuvuga ibintu bita by the way France telefone mu Barack rwose mu telefone rwose mubaze Rwanda yeri bite ko muri Kongo turayitegereje kandi turukona nta biraka afite akarakanuza ko mu telefone oya ibyo byo ngomba kubikora sinzi niba zitaba ariko ibyo ngomba kubikora kuko mu muntu dufite ni Mubaraka uriya Mubaraka n'umuntu bita Karuretwa na buriya uzi ko ashinzwe ibintu bijyanye na
diplomasi cyangwa abanyamahanga muri RDF muri external, bariya ni abantu babiri buriya muri ntambara ya Congo, nabo tuzabaza byinshi cyane. Ariko mu by'ukuri Mubaraka we kirakara kibonye navuga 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 turebe turebe agaruke turebe Kongo hari igishobora gukinisha umuntu ukamukinisha ukumva nyine ariko ukabona aragusurupurenye iriya surprise Kongo izagira donc hari surprise ihari kandi iyo surprise rero nkubwiye ko u Rwanda ntabwo uruzavamo ari uruzima Rwanda rwa Kagame hariya harabasore harya babita ngo iki babita ni barabamaye bo bikinchasa niba gikuntu babita ubu basigaye bafata bakajya kubaforoma bakabahanuza abandi bagiye mu gisirikare abandi bagize ntabwo uzongera ya diskenza ce genre n'existe pas ntabwo izo structures zose ça n'existe pas et puis n'abantu bose bagiye bakoresha pour le Congo bose babaye ntuza kwa identifié n'abatari identifié bafite ibibazo et il y a des innocents aussi murabo ngabo bari gupaya le prix hari beaucoup de changements zakozwe n'iziri gukorwa zidatuma u Rwanda rushobora nanone kooperatinga nk'uko zoperatinga nka kera niyo mpamvu ndi kukubwira ngo unterefonye Mubaraka rwose ukamubaza Rwanda ye aho isigaye inyura cyangwa se aho yanyura kubera ko ibiraka ubungubu nicyo gihe ahubwo yagombye kugira ibiraka byinshi nicyo gihe yagomba kugira ibiraka byinshi ariko ndabona ibyo biraka bitangiye kuba mission impossible cyangwa se mission suicidaire akaba ari ibyo bibiri urakoze cyane bwana Jack Baraka ndabona igihe twe twihaye gisa n'ikidushirana mu gusoza rwose ukomereza ngwaho wari ugeze ufata ijambo ryo gusoza iki kiganiro ugira n'ubutumwa bwihariye usigira bariya abagabo ba Kigali cyane cyane ko tubona ko barimo barohereza igihugu mu manga ahantu hakomeye kubera ko nubwo hari abakenera barimo gushaka kugira ngo bari uburyo byanyura muri dialogue cyangwa imishyikirano ariko ubona ko mu by'ukuri umugabo nk'uko dusanzwe tumuzi yihagararaho atemera amakosa abiyoyavu kandi yavuga ngo ubugabo butisubiraho bubyara ububwa niko birangira ngira ngo rwose mwiyo narrative ukomezemo noneho usoza ikiganiro twari twatangiye ubundi industry twari twateguye tuzayiganiraho ubundi kuko ndabona igihe twari twihaye rwose ikiganiro cyatubayemo kirekiremo gakeya murakoze bwana Francois ndumva twagize ikiganiro cyiza icyo navuga nuko intambara ntabwo ari ikintu cyiza kandi intambara igiye kuba muri Congo igiye kurusha intambara zose zabaye muri Congo no muri karakarere bibaye uko tubyumva nuko turi kubibona hajya gupfa abantu benshi cyane kandi u Rwanda nabwo rugiye kugira ibibazo bikomeye cyane ifu ko abanyarwanda bamenya ko nta abantu bose ku isi no muri karakarere bazi ko ari u Rwanda ruri guteza ibibazo muri karakarere rero ngiye icyo nabwira abanyarwanda nuko barebe ukuntu bashobora kugarura amahoro muri karakarere wo kugira ngo batangire guteza intambara barebe ukuntu bafate indi model ya za business cyangwa za economy mu karakarere zishobora gutuma abantu bose bagira ntuza benefits muri za business zabo muri karakarere kuko intambara ntawe nizatugeza kandi muzi neza yuko abaza kutubwira ngo tujye muri izo ntambara ntabwo ari bo les perdants nous sommes les perdants mais ariko turebe muri diplomasi ukuntu dushobora gukemura biriya bibazo biri muri karakarere k'iwacu abasirikare bo muri Congo abasirikare bo mu Rwanda barebe icyo bishaka kuvuga kuba umusirikare ariko kubera ko abasirikare bo mu Rwanda babagize abazamu
bamwe babaye mercenaire bagomba kumenya ko ntabwo bishobora gukomeza gutyo, kandi Congo irabyiteguye. Iyo mvuze Congo ntabwo ari guverinoma gusa, n'abaturage, abaturage bararambiwe cyane Bwana François, abaturage bararambiwe, ils sont fatigués, kandi reba population yose hariya, tuvuga intambara iteye muri RCA ikazana iyo population yose nabo muri Goma bakamanuka bakoze urarura Rwanda rwose. Murebe ukuntu Rwanda ruzaba rumeze nibatekereze, bashyira ubwenge ku gihe, kandi nzi yuko hari beaucoup de solutions zihari zatuma kiriya kibazo kigira iyindi solution atari iyi solution bari gufata. Murakoze Bwana François, mugire ijoro ryiza kandi murakoze. Murakoze cyane Bwana Jack Baka, rwose nongere mbashimire mu izina rwose rya Radio Umwe n'iby'agaciro. Ntabwo mujya mudutenguha iyo rwose dufite amakuru tujya mutuganirizeho muba muhari kandi ku gihe, aho navuga ngo n'iby'agaciro rwose. Nongere ngushimire mu izina rya Radio Ubumwe, nk'uko bisanzwe mwari muri kumwe nanjye François Mutuyemungu kuri Radio Ubumwe. Nshimira n'abatekinisiye babo badufashijemo kugira ngo tubagezeho iki kiganiro gatanu kuri gatanu.